cyane ukuri mbabarira ko nakubeshye barambwiye ngo nimbivuga bazanyica kamodoka semane kusigaye katamo gusto gusa tuko yibone ni yawe cyangwa itonto wayiguha nakisha nange ni tantine bo wanyakije tantine eh man no modoka meze gutya mwa cyane bisanzwe bro nyine nuko tuba bamaye ngo mwate muri karitsiye ndebe abantu banje kuvuga ngo imodoka aho tonto wanjye kodesha mbese yaje afata icyumba muri apartment afata full package harimo imodoka harimo inyo nzu batuyemo no kuvuga ngo isaha n'isaha iyo umuntu akeneye dukasoma abona imodoka miliyoni ibiri aho hafi ko numva ari sawa se mwana aho bita kuri Tom Transfers ka company Tom Transfers bafite amashamba hanze nyine bafite imodoka bafite imodoka ubu ni bumwe mwibereye muri apartment kabisa mani waratisha uri ku cyangwa umva ko bavuga sha abana batonto sha ugende tukataka tuwemeje abantu mani sigaye uri ku cyangwa ndumva tantine nawe yafatira impande zose tuyakabakabye ubu ni ukuvuga ngo usigaye uyikatamo we na jojo tu mani se namenye n'ibyabaye wirirwa ukatakatamo na jojo wimbeshye mani Ndi nago duhera ubwo sinzi nawe namuhera sinzi mbese kandi binyoroheye Ngote si mani Mbe ko n'ubu simuheruka sinzi uko bimeze mbese Sha biguha umwana bijya bibaho kabisa ariko ntuzacika intege tu Ewa nanone ejo bundi bimbere duheretse ko mbere asoza hatanye Gusa si byawe ndi by'abakobwa mani by'icyo gusa abakobwa nyine biriya ni ibintu bakunda gukora akubyihorere tuasanga bizacamo niko bakunda abakobwa nyine babanza bakigira gutya bakikatisha hirya hino kugira ngo nyine akumvishe yuko nawe ari uw'agaciro umuheva rero imana urumva bakunda nyine kurushya bona bajya baca umugane nyine ni ibintu bakunda kwigira tu abakobwa bakunda kwigira kuriya mani uribyihanganire mu minsi mike nguhaye du ntago harashira amezi abiri mutarasubirana na jojo Zirachaza
Ari njanga kureba jojo yabahari. Jojo arahari. Murigana cyangwa murakundana? Aya nishiti bisanzwe biraho. Jojo arahari. Ari muri salo. Uragenda urebe muri salo numubura. Urebe icyumba cya kabiri iburyo. Ukomange. Cy'iburyo? Uretse gato ariko wasanga ari wowe musore watesheje umutwe Jojo ukaba utuma murumuna wanjye atakiryana nta kintu akora na kimwe muri iyi minsi nta mahoro afite byaba ari iby'ubwo mubwire ndamutse ko umenye ko ari wowe utuma ubuzima bwa Jojo bwarahindutse azagukuraho ubugabo bwawe itonde cyane utazibeshisha n'umunsi n'umwe batesha umuntu wanjye umutwe ura n'umwana wamvunye genda rahura mu sana muri aka kanya kubasha kubyumva gusa ndagukunda cyane kandi nawe mwiza mbe ko no muri iyi minsi gusinzira byarananiye umva mbwira no Ndabona nafashe no guhinduka sebyo nge nago naguma mu rukundo rumeze gutyo ugende utagere mu rugo utuze biraza gushira sebyo wowe nibikunanira uze kumbwira ndaza kuri kubigenza ndamuzi naramwirereye Jojo ni kwamera kenshi afite umujinya
nugira ikibazo humura ndaza kumukwigishiriza. Ako se ubundi murumuna wanjye uramukunda cyangwa ni bimwe byanyu? Thank you.
ati uri mu biki ubundi mu bisabwa urakora cyane ntakora no kwenda gusara ikibazo guteye niki uri kumisha cyane atarubona ntazi byose ndabizi nta kimisha ntazi waje gukora cyane Inabuze bitotsi ndavuga reka nze kurako sinzuriye neza. Kubiki sitakomanze. Arno ndi ndagukomanga. Niki se ntazi uri kumisha. Icyo zi kuva kera. Ubusa bwanjye. Cyane. Ibi ni ugomba guhinduka. Nasa ikibazo gihari. Uzi ubusa bwanjye ndi umwana mutoya. Ariko ugomba kumya kubona kuzi. Ntabwo nyine muri rwarugero rw'abana batoya bakugeraga imbere bambaye gusa nyine warakuze wabaye umuntu mukuru ugomba kumenya ko hari ubwana haje ubwana ntabwo ntabwo nakurusha uburenganzira bwa Arno nabuze ibitotsi ndavuga reka nze tube tuganira kandi ntukajya mu bukungu kwa nawe ibintu bigomba guhinduka rwose ariko nawe ntukamere ko nta kibazo gihari imyaka 26 utangiye kutuzwa kwa ngombwa urumva wamaze gukura wakuze cyane tati niba azi n'ibyabaye byarabaye ntabwo nifuza ko bizongera Nifuza ko twazongera kugikora. Arno, ibi nurimo kwigira. Uretse uzabona. Uzabona ikizakurikira. Uzaza uri kumbigenera arabikubwira. Urabikubwira buri munsi.